Niko none ikintu gishekeje, uzi ko n'umukecuru azizandane. Yes, nongeye kubasuza nshuti bakunzi ba Cardinal TV, by'umwihariko wowe udahema gukenera ibiganiro n'amakuru tugenda tukugezaho aho uragiye hatandukanye. Nizere ko umeze neza, nawe bitameze neza ukomeze kwizera Imana iraza kuba yabikora ibintu bize kuba byagenda fresh cyane. Yes, nk'ibisanzwe rero ndi kumwe n'umuhungu wanyu Benjizo aka hako yabibwiye. Amazina ni Benjizo aka Benjamin. Benjamin umujyama afite YouTube channel yitwa Ibyaro TV, mujye mukande kuri buto ya subscribe mukomeze mudusapotinge tuzamuke ibintu bikomeze kugenda neza. Yes, nk'ibisanzwe rero turagutse muri wa mwanya tugenda tubagezaho utuntu tw'ubwenge cyangwa se n'utuntu tuba turi gutrendinga hano ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hano iwacu i Rwanda, ibintu bibaga byacitse byakomeye. Benjizo, ubu izi ikintu kigezweho? Wapi na ntaco nzi wakimbye. Umunyamakuru ukomeye cyane kuri radiyo Rwanda ukorera RBA muri siporo, umusesenguzi ukomeye cyane wa mbere mu Rwanda, ngiye mfata nk'uwa mbere, niba nawe ari kubyumva simbizi. Ninde? Uwo nta wundi ni Rugaju Urigane. Nawe ibeshe tu. Hakaba n'abandi basitari bagiye batanu, abasitari baremereye cyane bakomeye, abakomedi hano mu Rwanda, ngewe ntatinya kuvuga ko bari mu ba mbere nge bansetse. Abo urabazi? Nabo mise make. Si buri kantu na buri nguni? Nabo n'abandi wajya ni impamvu. Bagiye bazana terime zigiye zitandukanye, ngo imiswagege, ngo ucence, zikagenda zigera mu byaro bro, ku buryo ushiduka ukumva n'umwana wo mu cyaro cyangwa se n'umusaza rukukuru wo mu cyaro ari gutereta ngo uramu umuswagege. Ubyareka nkubwire. Guys, murabizi ko nyine umuntu w'umusaza kujya gutereta kuvuga ngo nyine gusaba irangiye ngo mwakabyarwe bibaga ari intambara. Ukumva umusaza ngo urama umuswagege, ngo urama wucenje, n'izindi terime zigiye zitandukanye. Ariko impamvu ngarutse ko umunyamakuru Rugaju Rigani yagize gutya ari gusesengura ati tubazaniye za ndani zo muri AP, tubazaniye za ndani zo muri Regi, zo muri Gasogi, zo muri Kiyovu, zo muri polisi. Ariko njye natunguwe no kugera ku isantere nimugoroba numva ibintu byakomeye. Niko none ikintu gishekeje, uzi ko n'umukecuru azizandane. Abanyarwanda ahantu tubera babi n'ubwenge bwinshi tugira, bumva terime bagahita bayishiramo ibindi mani. Ibaze ko ubu ngubu n'umusore cyangwa se urubyiruko rugutereta ngo warosheri, ngo mukanda ngo turahurira mu kabande se ngo umezandanira. Ukibaza se Zandani sinzi ko naherutse ari umukinyira byagenze. Oya, Zandani ngiye nari nzi ko ari mukuru nyine, abari Zandani nyine ziba zirimo imbere mu ekipe, ariko ngo ubu Zandani zigeze ziba mu gitsina gore mo indani. Abanyarwanda tugira ubwenge mane, buriya nubwo reka mbabwira, simuvuga ngo Rigani Rugaju ni umusesenguzi, twe tw'abanyarwanda twe turamureze bro, twe turasesengura binarenze mane. Ko uzi ko bro twe turasesengura bikomeye kurusha n'abanyamakuru mane, ni ukuri kw'Imana. Uzi impamvu niba Rigani avuze ngo Zandani, ukumva umuntu ahise asanisha ngo mindani, ngo Zandani ngo zibere ngo mu gitsina gore, ngo abagore ngo nibo ngo bari gutanga Zandani. Urumva tutarenze gusesengura Rigani? Ahubwo abagere baduha akazi natwe. Rigani turamushyira ku mwanya wa kabiri kuko abaturage turabambere bro. Tuba twayakusanyije tukayacencura. Mane mukoreshe ya kabisa, mukoreshe ya yabana, mukore subscribe, mukande kuri like, by'umwihariko share, go share aka kantu kagere kure kabisa, kuko ibintu byanshikire nge nyimara kubyumva umusaza w'imyaka 70 bwira umukecuru ngo Zandani mucece. Ibintu uraza byarakomeye cyane. Wambwa ni iyo mu rugo abari Nyarugenge, nanjye mbambaye nka Rigani Nyarugenge, ibintu birakomeye cyane. Wapi mu cyaro ibintu birakomeye cyane, mwukagira Imana mwe. Ariko gusa biba binasekeje mane. Yes, mukande kuri buto ya subscribe rero, mukoreshe ya. Ndabakunda cyane, ni Cardinal umuhungu wanyu. Nizere ko mumeze neza cyane. Muntu utarinjira mu muryango wa Cardinal TV ngo ukande kuri subscribe, wacitswe byinshi. Mufitiye content ziremereye bya hatari, wowe kanda kuri buto ya subscribe.